Bihe byiza nshuti bakunzi ba 89.7 Contact FM ndetse na Contact TV nitwa Lion Imanzi. Turi kuwa kane tariki ya 26 ukwakira 2017 tukaba tugeze muri wa mwanya mwa mutegereje muri benshi, umwanya wo gusesengura ibivugwa mu makuru. Muri uwo mwanya rero mba ndi kumwe na Albert Rudatsimburwa, ikaze muri studio Albert. Urakoze cyane Lion. Biri amahoro. Niriwa mahoro na bigiye kugera mu masaha yo gufata iki kigamasho y'iki kiganiro, akavura gatangira kugwa, kigeze no kugwa mu masaha 6:00 ariko ni sawa, ntago ari imvura nyinshi, ni ya indi ngira ngo ni ya indi bitumugisha koko muri Sawa City. Yeah, by the way, ni duka nkunda ukuntu bategura ibintu byabo mbona bisobanutse ahantu winjira ukumva noneho bakoze ibiki ugasanga barunze ibintu uko bishakiye, ariko hari ugasanga ibintu biri ku murongo. Ariko muri iminsi njyango ahantu henshi bo sinzi aho Sawa City niba hari umwihariko, ariko ahantu henshi usanga ibintu nibura bagerageza kubipanga neza, ariko bya bindi by'abacuruza ahubwo bakora nk'uburyo bwo gushishikariza abantu gukomeza gutembera mu iduka bashakisha ibintu. Hari ukuntu ujya ahantu ugasanga ibintu babihinduranyije, babihinduye umyanya kugira ngo mu gihe urimo gushakisha ureba n'ibindi uze kuvuga ngo niki ngiki nange kemeye. Je nabyo ibyo ntabwo nago tubyaze kuko urumva naka no kubwenge cyane kubera ko uziko hari igihe nk'abanyarwanda hari igihe bafite nk'ivuwe umugani uvuga ngo akeza karigura. Ntabwo umuntu yamenya ku keza nawe utamweretse kari keza cyane utamubwiye, mbese ni nka publicite uvuze akeza karigura ngo nta publicite bikenewe no kwibeshya. Wenda kwa kundi bavuga nka keza karigura ntabwo bivuga muri ubwo buryo, ahubwo ikintu umuntu yongeraho nanone undi mugani w'ikinyarwanda kuvuga ngo wabuze umuranga yaheze mwa nyina cyangwa se kwa nyina, byumvikana ko n'ubundi nako keza kagomba kurangwa kugira ngo abakabona abatuma kigura nyine babasha nibura kumenya aho kaba. Ariko ibyo ari byo byose nta muco wa publicity abanyarwanda basazwe bafite na n'ubu barana kugeraho. Yego, ni ibintu bikiri mu nzira wo kwa umuco wo kwamamaza. Yego, umuco wo gusesengura ibiri bivugwa mu makuru twe turawufite, abanyarwanda barawufite ariko rimwe na rimwe barabyihererana. Reka tubafashe kujya batinyuka bakabikora, nta mpamvu yo gutinya ibitekerezo byawe ndetse no gutinya kwibaza ku bintu. Tumaze iminsi tuganira ku bintu byinshi ya Albert, twavuze mu minsi ishize ibijyanye n'umwanzuro w'urubanza rwo kwa rwa bamwe mu bagize umuryango wo kwa Rwigara Assinapol, ngira ngo twagiye aburya rero hari akantu bajya bavuga mu rurimi rw'Icyongereza, njya mbona ku mbuga nkoranyambaga ngo words matter, uvuga ngo amagambo agira ubusobanuro kandi umuntu yitondera kuvuga ibintu neza, kuko uvuze gusa ngo umuryango wa umuntu ahita yumva ko ntiwumva se nyine ko umuryango wibasiwe, noneze kuki bavuga umuryango wose kandi bwoko bwose. Umuryango ni nk'umuntu w'umunyarwanda w'iki gihe, ni mugari kandi n'umuco w'ikinyarwanda amagambo matters, kuko uko ubivuga iki ushaka kuvuga byose ni byangombwa, ni ngombwa cyane kandi niyo mpamvu umuntu agomba kwitondera kuvuga ibi byavuga abivuga neza. Ngira ngo hari cyo wifuza ko tubigarukaho. Ya ejo naje kubyumva ari kubivuze mu Cyongereza, naje kubitekerezaho kurushaho nkahita mbyumva nkahita nkurikira byo wavuze. Buriya kugira ngo bene abantu babashe gusobanukirwa kuko twavuze byinshi, twavuze ko watubwiraga ukuntu ibyo byose Diane na nyina abacamanza baciye koko bagomba gufungwa by'agateganyo bategereje kuburana mu mizi, ariko ko Anne ahubwo ko kanagiye mbisoma no mu Cyongereza granted bail, ariko mu byukuri nta bail kuko baramurekuye. Ahubwo hakaba n'ibindi bisa nkaho na kese bisa nkaho batanayemera ko basanze ubushinjacyaha
budafite ibimenyetso bihagije kugira ngo babashe kumvisha abacamanza ko akwiye kuzaca mu rubanza nawe. Ariko mu kumurekura mu gutanga imyanzuro y'urubanza bagize bati we ntafunzwe by'agateganyo ariko ko azakurikiranwa ari hanze. Sinzi rero nibyurimo kutubwira binyuranye nibyo ngiye. Ari akarusho. Si ukuvuga kuko bisa nk'aho kesi yahubwo bumva ko nta batazayakira. Ariko ntabwo byavuzwe mu magambo yumvikana ngo bavuge ngo ntareme ku bijyanye no gukurikirana Anne Rwigara ko wende kuko ibimenyetso byatanzwe ku kirego aregwa ko ntareme bifite ko kuvuga ko aho nagiye nsoma nuko we adakurikirana sindi kumva neza nta computer ufite hano ngo nongende uko nagiye nsoma mu ndimi zo mahanga ari igifaransa ari n'icyongereza nasomaga ko mbere na mbere granted bail wundi ni ukuvuga ko utanga kosiyo ntana kosiyo bamusabye urumva ni nkaho bati wowe itahire ibyo ngibyo ariko banza bita nubwo bose tuba bail hearing kubera ko tubishyira mu cyongereza ariko itegeko uko riri kuvugururwa ubu ngubu yewe na ministre Evode n'abantu babimufashamo hazazamo icyo kintu cyo kuvuga ko umuntu ashobora gutanga iyo bail wari uvuga ngo gutanga amafaranga kujya ngo uburebure ariko hano ntana so najya ngo kuko abakoresha indimi zo hanze igifaransa cyangwa icyongereza doc baramurekuye kandi bongeraho ko barumva ko kesi idafatika ko ishobora kuvuga ariko byumvikane neza ko imyanzuro y'urukiko yatanzwe mu rurimi rw'ikinyarwanda nuvuga ngo n'amakuru ashingiye ku myanzuro y'urukiko nayo ari cyane cyane mu rurimi rw'ikinyarwanda ahari ntiyashobora kuza mu rujijo mu kubishyira mu zindi ndimi niyo mpamvu kuvuga iyo uvuze ngo umuntu ntafunzwe by'agateganyo azakurikiranwa ari hanze no kuvuga ko ikirego yarezwe kiba ntago kiba cyane ariko sinzi niba ese hamwe wabisomaga barakoze coating kuko aribyo umucamanza yavuze byose cyangwa kuko aho nabisomaga mu cyongereza no mu kinyarwanda no mu gifaransa byasaga nk'aho doc mbere na mbere nuko bamurekuye kandi bisa nk'aho ibindi bongeraho ni nko kuvuga ati kesi ye kugeza ubu ni nk'aho nta kesi afite kuri bo ariko ntabwo ariko bigaragara wenda umuntu yakomeza kubikurikirana kubera ko ahantu hatandukanye h'abantu babikurikiye mu rurimi rw'ikinyarwanda bagakora inkuru uwo munsi iyo myanzuro yatangwaga imyanzuro yafashe nk'isaha n'igice gutangwa icyo kintu cyavuzwe cy'uko arekuwe by'agateganyo akazakurikiranwa ari hanze mu gihe abandi bo bakomeje gufunga iminsi 30 nabo rero ababibyanditse gutya niho nibaza kuba nabo bashobora kuba babyanditse gutya ariko uko mbyumva nabyumva naba ari benshi kuko na ahantu henshi hatandukanye nibyumvuga keretse umbwiye kuko uko ndimo kubyumva turi mu busesenguzi nta n'umwe muri twebwe wabikurikiranye ikintu tugomba twagenderaho n'itangazamakuru n'ubundi ni ukuvuga ngo ibyo uvuga wasomye muri izo ndimi n'itangazamakuru cyangwa se n'itangazamakuru ariko nanjye nahise mbaza abantu babikoreramo mu butabera nsaba ibisobanuro bisa doc ndumva ko we bisa nk'aho ubucamanza bavuze ko nta kesi afite ntayo tubona twize kuvuga twavuye mu kanya ntanubwo ari intuza ko amagambo ari ngombwa kukagira ubusobanuro ugize uti ndumva ko bishaka kuvuga ko ntago byumvikana ko ari ko ufite wenda inkuru y'imvaho yuko koko bidasubirwaho Anne Rwigara atazakurikiranwa birasa naho nawe ari ugukekeranya cyangwa se nabo bakubwiye bisa naho nabo bakekeranya kuki batavuga bati ntareme bifite iyo hakoreshejwe ayo magambo yakoreshejwe icyo gihe ubundi hakurikira ko uwo muntu atazakurikiranwa
abunganira abongabo abunganira Diane Rwigara na Anne Rwigara ndetse n'uwunganira Adeline Rwigara basabye muri icyo gihe bari mu rukiko babonana ibyo ngibyo yuko abo bahagarariye batarekurwa by'agateganyo ahubwo ko ikirego cyagirwa imfabusa bakabareka kugira bakabarekura nta mananiza yandi suko nguko byagenze iyo bivuze ko ikirego iyo bitavuzwe mu mvugo z'umwanzuro ubwo mu rukiko yuko ikirego kigizwe imfabusa cyase ko kitakiriwe umuntu abagikurikiranwa cyane cyane iyo bavuze bati ntareme bifite uko ibimenyetso byatanzwe n'ikirego ko bidahura kuvuga ngo abaye arekuwe by'agateganyo akazakurikiranwa ni hanze ntago bivuga ko ikirego kiba cyagizwe imfabusa umusigano cy'ubutanzazana uko byavuzwe nibyo bisobanura ariko mu kiganiro nagize numwe babiri bari muri zo nzego nyuma hakurikira ko kesi igiye gutegurwa bisa nkaho ya yo izavamo ayo magambo rero niyo atampa icyizere kireme ry'ibyo ngibyo urimo kuvuga bisa naho ndumva bivuga ko urumva ko kugira ngo dushobore kubisubiramo rero nta bindi twakongeraho kandi ari wowe ubigaruye nabigaruye kuko ejo nabugize bizamo ariko kubera ko uko wavugaga kandi koko uvuga uti mu gihe kuko ari terme wakoresheje mu cyongereza nuko emwe kurwara biyagiye ubwegibwe memwa kukubyibuka neza ari terme wakoresheje mu cyongereza uvuga uti none se iyo byagenze gutya kese no kuvuga ko batayakiriye iyo bavuze bya mu cyongereza cyangwa ikinyarwanda kugira ngo birahura uvuga ngo uvuze ngo ikirego kirego uwariwe wese niyo ataba Anne Rwigara nta reme gifite nuvuga ngo uko igitego nako ikirego kiba giteye n'ibimenyetso biba bitanzwe n'ubushinjacyaha kugira ngo bashobore kwemera bashobore kuvuga ngo iki cyakurikiranwa koko bidahura bidahagije cyase bivuze ngo nta reme bifite noneho n'uburemere burenze kuvuga ngo ntibihagije aho ngaho niho hari urwo rujijo ariko byo uko ababikurikirana bavuga bati azaburana ari hanze ibyo ngibyo rero hari ukundi izindi mvugo wenda umuntu ashobora kubona iyo myanzuro aho yanditse niho umuntu yabasha noneho kubiganira neza kurusha reka tubibwire n'abadukurikira nuko nitugaruka kuri iyo kesa tuzaba dufite nibura uko byanditse uko byavuzwe neza bishobotse ko ako n'ubundi iyo imyanzuro y'urukiko rutanze imyanzuro iyo myanzuro ababurana baba bafite uburenganzira bwo kubona iyo myanzuro n'ubundi biba byavugiwe mu ruhame kugira ngo n'undi wabishaka ndibaza ntabwo mbizi neza ku buryo ki umuntu yabibona ariko umuntu yakagombye kuba yabibona reka dukomeze no mu yandi makuru rero kuri uyu munsi tumaze iminsi tutabavugaho aba baturanyi bacu bo muri Kenya ya matora ya perezida wa repubulika yabaye akagirwa imfabusa n'urukiko rw'ikirenga kubera ikirego cyatanzwe n'uhanganye na n'uri perezida ubungubu Uhuru Kenyatta ariko uhanganye nawe Raila Odinga bikaza kwakirwa bigasuzumwa urukiko rw'ikirenga rukavuga ruti hari ibintu bidasobanutse byabaye muri ariya matora reka tuyagire imfabusa tuzasubiremo kuri uyu munsi rero tariki ya 26 kwakira nibwo basubiyemo ayo matora nubwo uwo Raila Odinga n'abari kumwe muri iryo huriro rye rya politike bagize bati twe ntago tuyitabira turanashishikariza abantu kutayitabira hamwe namwe tuntu twanuvuze ko habayeho imvururu cyangwa se gukozanyaho kw'abayoboke be n'inzego z'umutekano ibyo byose ni Kenya icyemezo cy'urukiko ngira ngo byanatunguye abantu benshi kuko ntabwo bamenyeye ko bica muri izo nzira hari abantu bavuze bati nabyo harimo ibibazo kuko kubisubiramo
kandi icyemezo cyatanzwe n'urukiko n'iki byose bishobora kuzazana ibindi bibazo kuko abantu bavuze bati noneho abareze nibadatsinda bizabintambara abarezwe nabo bari bazi ko batsinze nibadatsinda nabo bizabintambara ariko tugeza noneho ahantu nibura ko na komisiyo y'amatora isa nkaho ariyo ifite ikibazo kuri ba Odinga ariyo mpamvu badashatse no kongera kujya muri ayo matora kandi ibyo bo basabye batigize babibona hari ibintu bitandukanye byagiye biba numva ngo Raila Odinga n'iryo huriro rye rya politike nasangira ngo niko ryitwa batanze itangazo bavuga ko batazitabira ayo matora kuko babona ko ibyo basabye bitakozweho ayo komisiyo y'amatora nayo ikagira iti ariko twe twumvise ko hari itangazo ariko si uko nguko umuntu yikura mu matora ubundi bagomba kutwandikira twebwe babidusaba babitumenyesha ariko batwandikiye twebwe nka komisiyo y'amatora bagira bati ibyo ntibyakozwe habayeho umuryango wita ku burenganzira bw'ikiremwamuntu cyagejeje ikirego ku rukiko rw'ikirenga kugira ngo barebe ko iyi tariki aya matora y'iyi tariki atabaho kujya basuzuma ibyo bintu bitandukanye bavuga ko bitagenda neza bitigeze bikemurwa cy'agahomamunwa abacamanza bamwe baraza abandi bisa naho n'ubundi biburishije bisa ntabwo mbizi niba aricyo cyabibateye ariko umuntu yabyibaza naho biburishije kugira ngo nicyo kirego kidasuzumwa amatora byanga bikunda abe bya byose amatora arimo umukandida umwe birumvikana ko ari nawe ugomba gutsinda hari ndibaza ko ariko byumvikana ya gutya ni kuri ya nyine kuko niba abandi bataza kandi komisiyo ikomeje amatora kizavamo nuko uwaje kwiyamamaza uwaje no gutorwa azatorwa kuko nta na konkurensi ihari ariko rero bitume tunabyibazaho ko muri Afurika dusanzwe muri rusange sinanavuga ko ari hose ariko mu Rwanda si uko bimeze ariko ahandi akenshi iyo haje amatora aya matora agera ahantu ku gihugu kijya muri crise ku buryo abantu ubushize tuzi ko sivuga uyu mwaka ariko mu matora y'ubushize muri manda ya mbere ya Uhuru Kenyatta abantu bararwanye na mbere yaho Odinga na ba Kibaki ku buryo sosiyete y'Abanyakenya igasenyuka akenshi ni kibazo izo demokarasi uko tuzifata uko tubikora umuntu akibaza abantu bakora politike kuki ibyo byose nabyo batabishyira mu byo bagomba gukemura imbere ko abantu bajya no mu matora hari ibintu byinshi umuntu ashobora kwibazaho bishobora kuba bisobanura impamvu bigenda gutyo yego hari demokarasi hari amashyaka atandukanye hari akenshi usanga bafite amashyaka agendera ku bwoko butandukanye bugize icyo gihugu habaho gushaka gutsimbarara ko kw'abo banyapolitike nk'ubu benshi baragira bati Raila Odinga nawe kwanga kuva ku izima ni kubera ko abona ko imyaka yamugendanye yo kuba yashobora kuzigera aba perezida w'icyo gihugu ni usibye kuba ari umuntu uzwi cyane muri politike z'icyo gihugu ariko na se ubwe yigeze kuba ngira ngo minisitiri w'intebe muri Kenya nuvuga ngo n'abantu yari na vice perezida wa Kenyatta nuvuga ngo Jomo Kenyatta sisi nawe ngira ngo Kenyatta niwe igihugu gikomoraho izina ngira ngo oya Kenya biva he no Kenyatta yaje ari byamaze kuba Kenya ari koloniya ya urumva rero hari rimwe na rimwe iyo hatariho kuvuga ngo umunyapolitike akora politike kuko akunda igihugu cye kandi akifuriza ineza akifuriza gutera imbere ari
nk'umugabo umwe atari aba uduce duce atari kuvuga ngo we ahagarariye ubwoko runaka cyangwa agace runaka cyangwa karere runaka ngaba ari byo bintatsimbaraho atsimbararaho nako iyo bitabaye kuvuga ngo mfite izina riremereye muri politike n'uburenganzira bwanjye yewe ni n'umurage narazwe na data kukuyobora iki gihugu nanjye byanga bikunda ngomba kuzakiyobora bikazitwa ko higeze kubaho perezida wo mu bwoko bwanjye cyase w'izina rya data aho ngaho mu gihe bitavuye muri ibyo bazajya bahora mu makimbirane nkayo aho nuko uvuze cyane cyane Kenya kandi Kenya ifite buri gihugu gifite umwihariko mu by'ukuri ariko nka Kenya urebye neza uko byagiye bikurikirana wagira ngo nibyo wagira ngo byarapanzwe n'ababitangiye Jomo Kenyatta nyuma ya Jomo Kenyatta haje Arap Moi nyuma ya Arap Moi kubera ko ahari Uhuru yarataraba tayari hacamo Kibaki noneho haje Kenyatta twumva ko uzakurikira Uhuru ari mwene Moi ari ibintu bisa nkaho ari ibintu bapanze niyo system yawo kuko ariko ikindi umuntu yabona nuko abo bantu bashaka gukora politiki nukwibaza harya politiki bashaka nukugira ngo bakore iki niki bashaka gukorera igihugu aho niho iteka umuntu abyibazaho nkuko bari bivuze kuko aho urabona iburaya abantu bakora politiki kubera ko nibura bazamuye ubukungu bw'iwabo ku buryo abantu baprofita ubwo bukungu ari na benshi abene igihugu urumva kera igihe hari muri icyo bita Middle Ages Moyen Age abategekaga abafite uburenganzira bwose bari abantu bake cyane ariko haje ubucuruzi i Buraya ubucuruzi bwazanye ntuza bwazamuye ubukungu haza noneho industrialization industrial revolutions n'iki byose bigatuma buretse no gucuruza banaproduisa noneho bakenera amaboko bakenera n'abagura abaproduisa n'abagura byatumye ikintu cyitwa demokarasi kitangira kugaragara kitangira gufata isura kubera ko ubwo bukungu busangiwe n'abantu benshi so muri Afrika kenshi ntabwo turanagera kuri icyo kintu ariko n'ubwo bwose ubwo bukungu bwasangiwe n'abantu benshi ariko iyo miryango nk'ubyo ngibyo waruvuze muri ntuza muri Afrika no mu Burayi bibaho iyo miryango ikomeye ifite noneho ubukire burenze n'amazina arebereye mu mateka yabo bumva ko igihugu ari umurage barazwe nibyo ibyo byose imiryango nayo kubera ko ari n'abanyaburayi bazi ikintu cyitwa ifaranga ikintu cyose urumva mu murage nabo barazwe ubwo kumenya agaciro k'ibyo bintu so imiryango igumaho ariko hiyongeye n'abandi bantu urumva hiyongeye n'abandi bantu n'amashyaka yafashe isura yindi ariko muri Afrika kenshi nta nubwo dufite buriya bukungu bwose ariko abapolitisiya bagakina nk'aho bafite ubwo bushobozi kandi abatabufite kuko ikibazo cya Afrika turacyari inyuma tugomba kuzamura ubwo bukungu tugomba gutera imbere n'iki byose akenshi rero abanyapolitiki ntabwo babona ibyo ngibyo bakarebera utwawo gusa uko bo baprofita iyo politiki kuko urebye Kenya none tuvuze dusubire muri Kenya aho twari duturutse politiki ni abantu bakire kuko ariya ntuza amakampanyi yose yo kwiyamamaza n'iki byose bishakiye amafaranga yabo nta nubwo wavuga uti ni ishyaka n'abantu bashyize hamwe n'iki byose akenshi so ni ukuvuga ko ariko ku isi yose politiki ni amafaranga politiki n'abakire ariko politiki ntabwo ari ibihugu byose warunakomoje ku Rwanda
Urwanda ariko ni impamvu hataba imvururu nk'izo ngizo mu matora ahari ntibiterwa nuko hariho ishyaka rimwe rikomeye cyane rifite n'amafaranga menshi ahagije n'utundi dushyaka duto duto tudafite ubushobozi tutabasha guhangana oh mu Rwanda kuko mu mateka y'u Rwanda mu bindi bihe habayeho amashyaka menshi harayandi mateka harayandi yigeze kujya kozanyaho ya reka reka kumbajije mu Rwanda biratandukanye aho bitandukanye iminota yatugendanye ariko ihe nk'ibyo ahubwo tuzagaruke kuri icyo kintu ejo bishobotse kugira ngo hari umwihariko w'u Rwanda ariko Kenya nagira ngo ndangize gusa mvuga nti byaba Odinga byaba Kenyatta bose n'abakire bitarabaho bafite ubukire bafite ubukungu abandi batanasangira n'abandi banyake reka dusoreze aho ngaho rero ngushimira Albert ku bitekerezo byawe mbashimira namwe mudukurikira kuri 89 n'ibice 7 Contact FM ndetse na Contact TV cyari ikiganiro cy'isesengura ry'ibivugwa mu makuru ikiganiro mugezwaho kuva kwa mbere kugeza kuwa gatanu ariko mushobora no gukurikirana ku rubuga rwacu rwa YouTube Contact Rawa tuzakomeza tujyagize tubibagezeho tuziko twagejeho bikeya n'ibindi biragenda bigeraho kugira ngo abatabasha kudukurikira hano mu Rwanda batabasha kudukurikira bari mu Rwanda ariko batabona televiziyo yacu bashobore kudukurikira kuri urwo rubuga n'izindi mbuga zose tutangiraho amakuru mwakoze cyane rero cya kiganiro cyo kuri uyu wa kane tariki ya 26 Ukwakira 2017 mukomeze mugire ibihe byiza bye bye.